Mike Habinshuti wamenyekanye cyane nk'umujyanama wa Bruce Melody akongera kuvuga cyane mu minsi ishize ubwo yashyirwaga mu buyobozi bwa Rayon Sports yatawe muri yombi. Amakuru igihe yabonye ni uko Mike Habinshuti yatawe muri yombi ku wa 18 Gashyantare 2026 akekwaho gukwirakwiza ibiyobyabwenge. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr Murangira Bitsiri yemeje amakuru y'uko uyu mugabo yatawe muri yombi ndetse avuga ko afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Kimihurura. Ibihe byiza mwe dukomeza kubana umunsi ku munsi kuri YouTube channel yacu amahoro y'Imana akomeza abane namwe ndabasuhuje ikaze mu kiganiro tuganira amakuru y'imyidagaduro hano iwacu mu Rwanda ndetse n'ibwota amasimbi twese rwacu ni twubake showbiz nyarwanda iziramo amashyari inzangano gutukana gushyamirana kwangana gusebanya gushyirana hanze ubwambure ndetse n'ibindi byinshi cyane bigenda bivugwa ku mbuga nkoranyambaga. Ni inkuru dukesha igihe ivuga yuko umuvugizi wa RIB cyangwa umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Dr Murangira Bitseri yatangarije igihe yuko witwa Michel Habinshuti yatawe muri yombi akurikiranyweho gukwirakwiza ibiyobyabwenge. So uyu nguyu Michel yamenyekanye cyane cyane nk'umujyanama wa Bruce Melody mu bihe byagiye bitambuka kubera yuko yagiye amufasha nyine mu byo ku muziki akamugira inama twabikora gute byagenda gutya kugira ngo nyine umuziki w'umuhanzi bita Bruce Melody ukomeze uzamuke. So rero uyu nguyu witwa Michel wamenyekanye cyane nka Mike nibwo nyine RIB yatangaje yuko yamaze gutabwa muri yombi akurikiranyweho gukwirakwiza ibiyobyabwenge. So ni inkuru yasohotse kuri uyu mugoroba ushize, ni inkuru yatangarijwe igihe mwanabyumvisha uko twagiye tubisobanuramo, ariko nabonye abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga nyine bagiye bagarura witwa Mike ubwo nyine mu mafoto yari ari kumwe na Bruce Melody, ariko bakavuga yuko uwitwa Bruce Melody ndetse na Gael Coach ndetse na 155am bamwikuyeho ngo sinzi icyo bapfuye, ngo se bari kugeranya ngo niba wenda ngo yarakoraga ibintu nyine igihugu kitemera bishobora kugira ibyaha bigatuma Bruce Melody ndetse na management cyangwa na label ye imwikuraho. So ibyo ngibyo nabyo ni ibintu biri kugenda bivugwa yuko batandukanye kubera izo mpamvu. So rero uyu nguyu bita Mike mu minsi itambutse nibwo yigize kujya mu buyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports. Urumva yuko ni umuntu wari usanzwe ufite stati nkuru kandi uzwi cyane. So rero nagiye mbona abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga bagenda bahanahana iyi nkuru witwa Mike cyangwa Michel bagenda bamuvugaho ibintu bigiye bitandukanye, ariko nagiye mbona n'abantu benshi mu comment nyine bagenda bamuharabika kandi wenda batanamuzi ko nagiye mbona abantu benshi bagiye bamenye yuko yabaye umujyanama wa Bruce Melody muri iki gihe. So rero nibwo ku mbuga nkoranyambaga nyine ino nkuru igezweho akavuga ati yabaye muri Rayon Sports ndetse aba umujyanama wa Bruce Melody. Nkeka ko uwamusimbuye ubu ngubu ari Claude manager wa Bwiza. So rero nibwo nagiye numva abantu bavuga yuko ngo Bruce Melody yamwihunze ndetse na management ye bagiye bamwihunga kubera yuko ngo atakoraga ibintu byiza. So rero niko nagiye numva nyine abantu bagenda bavuga mu comment ndetse na Godfather niko yagiye abisobanura avuga yuko ngo uyu Mike ngwe n'umugore bigize gushwana. Nabyo nyine ni ibintu birebire nagiye mbona biganirwaho kuri space kuri TikTok ndetse no kuri X bigenda bivugwaho cyane. So rero uyu nguyu Mike rero yamaze gutabwa muri yombi akurikiranyweho nyine gukwirakwiza ibiyobyabwenge. Tuzagenda nyine tubahereza update uko bigenda bivugwa. Rero ngiye gukomeza mbibumvishe muri buno buryo witwa Godfather yagendaga asobanuramo witwa Mike agenda nabihuza na Bruce Melody, hanyuma dukomeze tubyumve muri buno buryo. Siri nkuru
niyo mpamvu mubona Godfather iyo mvuze inkuru muhurura kuko mvuga inkuru ifite fact ariko noneho nkanagira nte kamenya ukuntu nyitwara. Mike nyuma yuko mbere yuko ibi byose bimwisukaho bikamubaho yari yaramaze gutandukana, ntabwo mfite amakuru ahagije ese byagenze gute kugira ngo Bruce Melody yishiture uyu mugabo amwivaneho completely. Byagenze gute kugira ngo Coach Gael na 155 bafate Mike bamusunikire kure, ntabwo mbifite amakuru kuko njewe niba ikintu cyantunguye no kugira ngo agiye gukora muri akazi k'amaga miliyoni 8 aka kazi yagiye kugashaka, turi kumwe, aka kazi yagiye kugashaka yaramaze gutandukana na 155, yaramaze gutandukana na Bruce Melody completely, baramaze gutandukana. Impamvu abagabo babaninze Mike ni iyihe mpamvu? Byagenze gute kugira ngo bamubaninga mukure mu buzima bwabo? Ibi ngibi byo n'izina ry'Imana murajya gusanga bifite ahantu bihuriye n'iyi myitwarire, biraza kugira ngo bihura n'iyi myitwarire. Mike rero inkuru nyiganisha ahantu mushaka kumva umugore ngo akimara kumukacira irimo ntabwo ari kumukoresha imvugo munyumve neza cyane ngo Mike neza ngo yinjiye muri urumva bahise bafungura umuryango ngo uyu mutipe ni twa dutipe twateruye ibyuma ngo yasanze bimeze gutya. Undi noneho igare barivanaho, bamuteruye ku igare bro, bamuvana ku igare, agahungu baragafata, umugore wa Mike baraterura muri station ya polisi barabafunga. Nkimara kumenya amakuru ko umugore wa Mike afunzwe, twagomba gushaka ibimenyetso, nahamagaye aho ngomba guhamagara ariko baba biza, bagomba kuma amakuru, njya mu nshuti z'umugore wa Mike, ntabwo byari byoroshye. Umuntu wampaye amakuru ni umuntu wo muri UN, ukora muri UN, arambwira ati umushuti wanjye nibyo amakuru bavugaga niyo, umugore wa Mike arafunzwe. Yazize iki? Umupuri. Urumva Mike yari yaratandukanye n'umugore we batakibana mu nzu. Reka nkoresha imvugo yuko byagenze. Mike yirukanye umugore we mu rugo, ariko kumwirukana ntiyanamugenera igeno yamumenyereje rya buri munsi ari ryo iringiri byabayeho. Ntabwo umugore wa Mike yigeze acungana na Fera hamanuka, igare riramukonko bararimukubita mu maboko ya Ribu, umugore wa Mike baba baramufunze. So nihuta rero inkuru, nihuta kugira ngo nkore breaking iyi nkuru. Mike umugore, amakuru mfite nuko urumva nk'umuntu of course umuntu mwabyaranye, umuntu mufitanye abana, turi kumwe, umuntu mufitanye abana yagize ate, yahise imiryango iterana, Mike ababarira umugore we, basubira muri process z'umubano wabo utari mwiza, ariko umugore ararekurwa arafungura. Amakuru ntaramenya uyu musore wari urimo gutikura cyangwa wari urimo gukurongora umugore wa Mike yaba we yararekuwe, niyo makuru ntaramenya. Munyumve neza cyane, niyo makuru ntaramenya niba umugore wa Mike uyu mwana we yararekuwe. Uyu mugore wa Mike rero akimara kugera mu rugo yateguye dosiye ku mugabo we, aravuga ati ahantu mvuye urajyamo tu bro. Amakuru mfite nuko uyu mudamu yateguye ibyaha birenga 6, aragenda no mu nzego aravuga ati nguyu wahoze ari umugabo wanjye, nguyu muhaye, mwavuze ko abaturage tugomba kujya dutanga ibimenyetso ku gihe, mwatubwiye ko abaturage tugomba kujya iyo bakora ari kungeraho. Umugore aragenda mu bitaho ikintu bita dosiye bro. Amakuru arambwira ko muri dosiye haba inshuti, harimo ibingibi by'ibiyobyabwenge, harimo ibyaha bya ruswa, harimo ibintu byinshi. Ibindi muzabyumva mu rubanza, niba batagize bari kumukurikiranaho muzabyumva. Ibingibi by'ibiyobyabwenge ntabwo nshaka kubivugaho kuko ninjya kubivugaho ndaza kuza muri byinshi, ntabwo mbikeneye.